Indirimbo dukoresha ni indirimbo twese tuzi bigira ngo twese tugire umwanya wo guhimbaza Imana wayibasha dusanga hano ntago ahejwe ariko mu mitima nawe turi twese tube hano. Yeah.
yasezeranye kwizabana nawe no mu bihe nk'ibyo biruhije ubw'isezerano ryayo risanga Uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza. Reka ndabivuge, uri mwiza Yesu, uri mwiza, uri mwiza. Reka ndabivuge, je ura fira Yesu uri mwiza wankunze ntabereye uri mwiza uri mwiza uri mwiza Uri mwiza, uri mwiza,
shimwe kuberi byiza wambaye sinoge ndashimye byo kuba mu bana bawe sinoge ndashimye kuberi teka waneye sinoge ndashimye kandi narinda bikwiye sinoge ndashimye turakomeye twararokotse haleluya bwira mugenzi uti narirokokeye di uti narirokokeye di ndagira ngo ubivuge satana abyumve umva bese gato twumvikane tureke blague blague part e bwira mugenzi wawe narirokokeye kandi ndagira ngo ubivuge ku buryo na satana abyumva hari akorwa n'isoni nabo yakoresheje bose bakorwa n'isoni amen eh uti ndashimye inkotanyi uti ndashimye inkotanyi ndashima kiongozi kiongozi ni nani kiongozi alikuwa nani alikuwa nani pike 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 na satana byumve ariko mura bitinya kubivuga muri kubitinya se mwatinye ndababari umva kubera ko mumaze kwatura rero sibyo ntago twagenda tugize dute tudashimye kuri uwo ngo waduhaye byose waduhaye agakiza waduhaye igihugu waduhaye gucika ku icumu waduhaye ibi byose tubona tugezeho amen niyo dushyize hehe hejuru hejuru none rero
yambwiye ngo mbahe message ikurikira. Hari abafite Bible muri telefone zabo? Ni message nziza cyane. Dusoma muri Mika igice cya 7 umurongo wa 15. Mika igice cya 7 umurongo wa 15. Abashobora gusoma muri telefone zabo cyangwa se muri Bible. Mika igice cya 7 umurongo wa 15. Tujyane. Ntabwo ndi busome byose ariko ni ijambo rito cyane. Ngo ngiye kongera umva. Ngi Mika igice cya 7 umurongo wa 15. Karindwi. Ya. Mungiye birateka na Biblia soma ariko ijambo riri mu message ni ringiri. Ngo ngiye kongera kugusura nzabereke ibitangaza. Amen. Ngo nzabereke ibitangaza nkuko nabagenjeje igihe mwari muri Egiputa. Amen. Message mugiye kuvananga ni ngiye. Ngiye Uwiteka agiye kongera kubasura, agiye kongera kubagenderera ngo kugira ngo abereke ibitangaza, wonders, miracles, ngo nkuko yabibakoreye igihe mwari muri hehe, muri Egypt. Umva uhita ufata hano nahangaha ijambo ryitwa Egypt cyangwa se Egiputa cyangwa se Egypt urijyane muri genocide. Amen. Uwiteka agiye kongera kubagenderera abereka ibitangaza nka birya yabakoreye muri cya gihe mwarokokaga muri cya gihe cya genocide. Amen. Nibemera ngo nawe zamuramo kusinutsimira umwana. Niba ufashe iyo message ibi yawe, ngiye kongera kubagenderera kugira ngo mbereke ibitangaza nk'ibyo nakoreye, nk'ibyo nabakoreye igihe mwari muri Egypt. Wumve ko igihe wari ubayeho nabi, igihe wari uri mu mahwa, igihe wari mu bihuru, igihe wari mu migezi, igihe wari mu bishanga, igihe wari mu urugeramiye mu buryo bwose butandukanye, iriya yari Egypte nk'uko ubwoko bw'Imana bwabayeho buri muri Egypte mu Misiri. Noneho Uwiteka abakorera ibitangaza abakurayo abajyana mu gihugu cy'isezerano cy'i Kanani. Amen. Igihugu cy'isezerano cyari u Rwanda rw'ubu ngubu, u Rwanda rw'ubu ngubu, abari byo mubona ubu ngubu. Naho Egypte mubona ko hari igihe cya genocide, icya genocide abantu barabayeho nabi cyane. Uwiteka rero agiye kubakorera ibitangaza. Abazi kwitegereza neza abasoma ibihe, abazi gusoma ibihe neza, Uwiteka atangira urugendo rwo kugenderera u Rwanda. Ari impamvu abahungu batangiye indirimbo ngo turagire tute dusingize cyangwa dushimire Uwiteka ku byo yagize gute, ku byo yadukoreye. Abazi gusoma neza amateka murabona ibintu biraba muri iki gihe. Abanyamahanga barasura u Rwanda, baraza mu gihugu cyacu, barazana imishinga, ibintu bitashobokaga mu bihe byashize. Uwiteka yaradusuye, bamwe ntibarabimenye kuko hari ijambo ribivuga neza. Abazi gusoma muri Yesaya umurongo wa igice cya 31 ku gice cya 4. Yesaya 31, nushaka kuvuga ku murongo wa mbere, wa kabiri, wa gatatu ndetse n'uwa kane. Ariko kwa kane none natinze cyane. Uwiteka aratubwira yuko azamanura n'abanyamahanga ngo bakaza bagateza aho uzaba wubatse icumbi ryawe imbere. Hari n'abazacunga amatungo yawe, hari n'abazacunga imirima yawe, hari abazagukorera. Uwiteka azageraho amanura n'abanyamahanga inyuma yo gihe bari baradukerereje kubera ibyiza biri i Rwanda. Hari igihe bazamanuka bakaza bagakorera kino gihugu twigaramiye tu ntibirazamuka gusa, kuko Uwiteka azaba yagize gute, yaragendereye u Rwanda. Amen. Ngiye kuza kubugenderera gukorera ibitangaza nk'ibyo nagukoreye muri cya gihe wari muri iki, muri Egiputa. Fata iryo jambo urigire uwawe maze nguheshe umugisha. Kubara 6:24-26, ijambo rya nyuma dusezera. Uwiteka aravuga ati, reba mugenzi wawe umurebe mu maso, nkubwire ijambo ujye urisubiramo. Bwira mugenzi wawe utya uti, ni kubara 6:24-26, Uwiteka aguha umugisha. Bwira mugenzi uti, Uwiteka aguhe umugisha. Uwiteka akurinde,
Uwiteka akumurikishirize mu maso he. Uwiteka akugirire neza. Uwiteka akurebe neza. Maze uwiteka aguha amahoro. Murakoze gushima uwiteka. Uwiteka mwami turagushimiye kubwa ineza yawe, tugushimiye kubwa itangazo urudukorera, turagushimiye kubwa byakoretse ahangaha kuva ku mugoroba washize, twibuka abacu bazimye, imiryango yacu yazimye. Warakoze kuturokora, warakoze kuduha imbaraga, warakoze kudukiza no gukiza imitima yacu, warakoze gushyira mu mitima yacu impano yo kwibuka, impano yo kuzirikana, impano yo kutibagirwa ineza. Nkuko muri Acts igice cya mbere umurongo wa cyenda, abantu bibutse ibyo Doruka yakoze by'ibitangaza amaze kwitaba Imana, amaze kwitaba, amaze gupfa, bakajya guhuruza Petero ngo Nazarebe, Nazagire icyo akora kugira ngo amuzure. Babikoze bavuga ngo man, uyu muntu yari igitangaza, yadukoreye ibitangaza byinshi cyane, yaradufashije, yafashije abakene, afasha n'imfubyi, ntabwo dushobora kwemera kapfa. Bajya gutabaza abagaragu bawe, Petero araza kandi aramuzura. Abacu bagiye batugiriraga neza, nk'uko ubuhamya bwatambutse ahangaha, batwishyiraga umuco mwiza, valeur positive, bari ubuzima bwacu bw'ejo hazaza, bari babumbatiye umuco nyarwanda, bari babumbatiye uburere budasanzwe, bari bafite ubuntu bwuzuye ubumuntu, bari ibitangaza. Ntabwo twemera ko bapfuye uko basinziriye, kandi impamvu twashatse gukora uyu munsi kuko kugira ngo tubabwire yuko turiho kandi bariho muri twebwe, bityo batazazima twararokotse. Iyi misiyo dufite turayigushinze nyiri wowe igitangaza, na cyane cyane ko watubwiye yuko ugiye kongera kudusura, ukaduhembura, ukadukorera ibitangaza nk'ibyo wadukoreye igihe twari muri Egypte, nk'ibyo wadukoreye igihe twari mu ntambara, turwana intambara yo gukora jenoside, turwana intambara yo gutsinda umwanzi, abandi barwana intambara yo gusurvivinga, bityo bakabasha kubaho. Abarokotse baranga bagushima. Urakoze papa, kuko Imana yumva abana bayo basenze. Wageze ahangaha wese aje kwibuka, wakoze ibitangaza mwami, wakoze ku mufuka we, washakishije igikorwa cyose kugira ngo uyu muryango wacu utere imbere. Uwiteka, wakoze intambara ishoboka byose kugira ngo tugire ijambo. Uhere ku mukuru w'igihugu cyacu, ukurikizeho mwami bamukurikiye muri guverinoma, abari muri parlema, igisirikare na polisi, uhagarare mwami kugeza ubwo uhagarara no ku muyobozi w'umudugudu. Uwiteka, ukomeze leadership y'igihugu cyacu, ihuze n'ukwemera kw'abakristo ndetse n'abandi basenga mani, maze bakomeze bazamura igihugu cyacu kibe igihugu cy'igihangange gishingiye ku ijambo ryawe, cyubakiye ku muco nyawo, umuco nyarwanda w'Imana nyayo. Maze ibyatubayeho mu myaka yashize ntibizongere kuba ukundi, ku izina rya Yesu Kristo mama wacu twizeye. Amen. Tahana n'ubwoko bwawe bagende bishimiye kuri Imana y'igitangaza. Shimwa mwami. Lieutenant Kano Janvier Mujaribu na timu ya Oshing barakoze cyane kuturagiza Imana. Munyemere rero muri uyu mwanya nakire Perezida wa JRG kugira ngo atugezeho ubutumwa budusoreza iyi gahunda twari turimo yo kwibuka imiryango yazimye. Murakoze. Mwaramutse neza. Murebe hariya hakurya hameze hate? Izuba ryarashe. Ngiki kintu rero kidushimisha iyo twataramiye abacu, ni ukubona izuba rirasa tureba. Nagira ngo rero mbashimire cyane, nshimire abantu bose twabanye kuva iyi gahunda yatangira mu rugendo tujya ku rwibutso tuza hano. Hari benshi tutakomezanyije, ariko nabo turabashimira.
ariko mwebwe tugeranye amasaha ndabashimira ku buryo bw'umwihariko. Iyi ni achievement ikomeye cyane mu rugendo turimo rwo kuyubaka rwo guharanira yuko aya mateka mabi ya genocide yakorewe Abatutsi atazongera kubaho ukundi. Kuba turi hano tungana gutya iki ni kimenyetso ndakuka yuko turi determine kuri koze yacu yo kubaka u Rwanda ruzira genocide, kubaka izira genocide. Bashimire rero ko uyu munsi mwahuye agaciro, twagize ibihe byiza, twagize abantu beza kandi benshi, twagize ubutumwa budushyigikira budukomeza bwaturutse ku bantu batandukanye, duhereye ku mubyeyi mukuru w'igihugu nyakuwa First Lady yatwoheje ubutumwa avuga ko twifatanyije kandi ko adushyigikiye cyane. Dukurikijeho n'abandi twari kumwe hano, afandi CDS nawe mwabonye ko yohereje intumwa, nawe yavuze ati sinabonetse ariko ndabashyigikiye cyane. Mwabonye intumwa ya Ministeri Minubumwe nayo yari iri hano. Bariya bose ni abantu baje kudufasha kandi bavuga ngo feedback twabonye nuko ibintu byagenze neza, bose bari very very proud. Ndagira ngo rero twishimire imbaraga dukuye hano kuko ni kimwe mu bintu bitwubaka, kwibuka abacu, kubasubiza agaciro, imiryango yazimye mu buryo bw'umwihariko. Turavuga ngo turi ijwi ryanyu, turahari ntimuzazima duhari. Iki kintu twagikoze abantu babagaragaje ibyabereye hano isi yose yabibonye, twabonye feedback nziza cyane, twishimye, turishimye, uyu munsi turishimye. Shimire rero team zose ari abayobozi dufatanyije kuyobora GIG baritanze cyane, ariko abakozi ba GIG ni ukuri ndabashimira cyane. Shimire cyane n'abandi bakorera bushake bagiye binjira muri gahunda kugira ngo igende neza, ko mwabibonye ari abantu bayoboye pano, ari abantu bagiye impande. Dufite inshuti nyinshi, dufite abantu badukunze, dufite abantu badukorera ibitangaza, dufite abantu badufasha. Nyabuneka banyamuryango baje turi kumwe hano, nimumenye yuko muri mu muryango mwiza, umuryango ufite future, umuryango udufasha twebwe turiho uyu munsi, abadukomokaho n'abazavuka n'abuzukuruza. Uyu muryango rero nimuwufate mu biganza, muwufashe, muhe imbaraga nk'uko mwabikoze byanze bikunze. Tuzabaho neza, tuzatsinda. Ntabwo rero nize mu magambo, iki ni igikorwa kimwe mu bikorwa bya GIG cyagenze neza, twishimiye twese, tutahe twishimye, tugire ishyaka, tugire ubudaheranwa nk'ubwo twabonanye Madamu Chantal. Se nyuma ya buriya buhamya hari ikindi twarenzaho? Gusa wibaza ahantu Chantal avana imbaraga zo kuvuga ngo na n'uyu munsi ndakiyubaka, ndacyatera imbere. Ntakitubuza rero natwe kwiyubaka no gutera imbere, ari mu mubiri no mu mwuka, nkuko tubuvuye nko mu kanya, kuko dufite igihugu kidukunda, igihugu cyabohowe. Dufite inshingano zo kugira ngo igihugu cyacu tugifate. Afandi Janvier abivuze neza, ubuyobozi turabufite bwiza, tubushyigikire, twubake u Rwanda rukomeye. Ndabashimiye rero, sinzi niba hari irindi tangazo rihari, ariko gahunda turayishoje. Ubwo turi kumwe mu zindi gahunda ziri imbere, tuzazibabwira kandi turizera ko igihe cyose tuzabahamagara muzajya mutwitaba. Dushimire kandi n'abatari abanyamuryango baje twabanye hano, Abanyabugesera, inshuti z'Abanyabugesera. Shimire abantu bavuye mu ntara baje mu mabisi yabo, abaturutse mu majyepfo, burasirazuba, ni ukuri muri abantu b'igitangaza. Turabashimiye rero, tugire umunsi mwiza.